Ukaba uzamubona muherembe. Ututse abantu, uragira urabwera bweje ngo abasore bose bo mu Rwanda bose n'umuhungu wa Gatanazi ngo turamagweje. Akajwi. Umva, biriya wikora wowe ngo uko byatangiye, ngo ibiki. Uko Icyo byatangiye. gisura cyawe Uko nk'icy'inkende. biba byatangiye se, Iyo nkende ninde uzi ko- yawe. Ninde uzi yuko iyo ugiye kuvuga Ejo bundi yavuze uko byatangiye? Uzi ibintu byabaye ejo bundi? Yavuze kuri Yago Pondati ngo umuhungu wa Gatanazinga ikinga ari ikunkumura. Uko kwikunkumura kwawe uzabishyire Nyoko. Reka tumwirukane neza iwanyu. Iwanyu. Imyanda ijya he? Induba, induba urahazi? Wowe uvuga ngo Kigali, ngo hehe, oya. Kigali ni iwacu, iwacu mu Rwanda twebwe. Turakuvyivuza. Kakajwe ngo harya ngo yituje yaramuhiye. Neza, ngiye mbanza nyifate kino kintu. Kakajwe. Kakajwe. Turakubwira Egera hano. ubu. Ngewe nyibwire icyo kigabo. Kakajwe. Ubwo bukende bwawe n'ubwo buturi bwawe. Aza avuga ngo azafata Abanyarwanda, ubu se niba ari umuntu urenze views 150,000, naryo ijana, ni 150, ni 100 harano rwose. Umva, ni ukugukubita urubuye. Tuzaguha nyoko nyababyeyi turi we kakajwe. Yaravuze ngo abahungu bose ngo bagatanazi, ngo bose ngo ni inturi, ngo ni iki. Twe ntabwo turi abagatanazi. Noneho we ni impereke. Twebwe turi abambere. Ni impereke. Njyewe papa wanjye bamwita papa Mukesha, ndi umuhungu wa Mukesha. Noneho reka mugere, reka tubanze tuvuze neza kakajwe. Aboretse. Wabonye ukuntu yaje agashaka ngo Umva, ibyo ngibyo wikoraga, amavuta yarashyushye, nawe shyuha uvamo, natwe twaje umunsi ku munsi, wowe tukubona. Duhuze, tuzaguha nyoko nyababyeyi tune. Reka mbanze mubwire neza yongere we kakajwe. Uranambabaza cyane, urambabaza. Ni we mbwira. I want problems always. Wariyongoje ngo wowe uri umuntu urenze, ngo reba. Ibyo ndi gukora aka kanya ni wowe byose, ni wowe we kaka. Why are you running? Umuntu Kakajwi w'imbwa. iwacu, noneho natwe wifatiye abantu ngo uri gakende. We gakende. Nyabaki. Vanayo isura yawe, uvane urwo Tukubone, rukende rwawe, ubundi tukubone ku yuko maso ku maso. Wowe Look at my uri face. umuntu Keretse Like I could have killed a lot of uri people. n'umukobwa wiyunduranyije, uri umuntu w'imbwa. Ufite twa nyashu ujya uvuga ngo wowe Twanyashi. umva nkubwire. Arararara, warashingiriwe cyokoze. Niba ari gushingirirwa uzabyihorere. Gusa noneho Ntukatugendeho. Don't reka suffocate nkubwire them. we kakajwe. A town hall Waduhereje abana bo mu different Rwanda. from Dukunda igihugu cyacu, tukivamo. Iyo ukunda igihugu Uragikorera, papa. Yiba byita kuba twibera mu gihugu cyacu. Uri kubyumva, isura ziragaragara. Turagaragara twebwe noneho. Wowe Turagaragara, twakuziye. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi mwese mureba ino Babwire video. hano utazajya ubeshya Oya, Abanyarwanda ntabwo na kakajwe. nababeshya. Iriya mbwa ngo ni kakajwe. And also, Ukuntu don't bimeze. forget to hit the Uriya subscribe muhirimbiri wa button. nyina. Thank you. Now let's ngo ni continue. Kakajwe. Tuzamuha nyina. Nk'uko yabivuze, akazaduha ba data ba Gatanazi, kandi tutari turi ba Mukesha. Umuhungu wa Gatanazi, tuzaguha nyoko. Ndagukarabye.